Mugambazi. Yego, nime mana Andre Mugambazi. Mwita Baiteze. Yego. Mwita Zefero na wa kari Mugambazi. Ewa, na wakundu wa sivazi nduka. Okay. Awa. Urakoze cyane kandi ukomeza ugira ibi byiza nawe. Reka twakira abandi twihute, umurongo urafunguye. Ese mubonye bucya hari amakuru ushaka kugeza ku badukurikiye? Yaduhe kabisa ibintu uri munange, dufite indi minota itatu yose. Hello Radio TV 10, waramutse. Yamesi we. Yewe yewe. Urahora Messi. Bwace inshuti yabeza. Zinduka. Zinduka cyane ntusigare mwana wa mama. Furu mukoko kabisa. Ubwo ninde muvandimwe? Ni wowe nyine? Ni hazari umunye wera na wose kumva mbwira ngo tutagaragara. Ehe. Wimise byagenze bite? Kwa muvandimwe. Karabane buyo kaboko tira mu isatere. Kari Habimana ari Samweli bazenge igitendo cyiza. Kara abantu bose abantu bose arabavandimwe bari igicumbi. Lowo muhagire namwumvise ababyeyi banje ba hano mu gitaba Dayimani wa gitaba babwire ngo igitondo cyiza turi kumwe na Messi we. Urakoze cyane. Ufakimu wambwire ngo wagatanu mwiza arahari furu mukoko. Yes azaza. Aza agenda. Okay, reka dukomeze twakire abandi dufite imiti ibiri. Hari ukuntu nigeze kuvuga ko Anthony Blinken yagiye Uganda, ntabwo ari we yagiyeyo. N'undi muyobozi uboherejeyo kugira ngo ukurikire rwa ruzinduko nuza Sergei Lavrov yarahagiriye. Ni umwambasaderi witwa Thomas Greenfield, ntabwo ari Blinken. Yeah. Hello, Radio TV 10. Yes, Papa Kibizu. Salama. Ni mukuru wanyu Nyakarundi Rubavu, Umurenge wa Mudende. Zindura ambasaderi tuyishime kanze nze. Arakumva. Bizimana Theodore ndagasubire na kibuga cy'abari bose bakurikiye amatsinda byose. Urakoze cyane, nubwo telefone yawe irimo imiyaga ariko twakumvaga. Twakire undi twihute, umurongo urafunguye. Niba hari n'andi makuru ushaka kutugezaho, umurongo nguye. Hello. Dwamakuru. Bwake nawe. Turabaha, don't worry. Cyo cyatuzanye. Rayon Sport bashyizeho tike abantu yo ku rwego ngo rwa zahabu miliyoni. Yaba ndi umureyo nahita nyigura. Ni ya season yose. Miliyoni. Ya season yose kareba match ukajya wicara muri VVIP. Ukandi ugaherekeza n'ikipe igihe yagiye gukinira hanze. Gusa ubwo itike wayishyurira yireye. Nubasa atari sawa. Jean Fidele Nyamara ni umutaramu. Abakire bazayigura rwose. Miliyoni se ni iki? Miliyoni se kwa? Halo. Hallo Papa Kibizu. Yes, ni wa nyuma bwakeye. Ewa na bwakeye, sawa hano mahuku. Ewa, batize yombi kabisa mutugeza ayo makuru. Ni mani nangu nda kimo ujuka zila ka Kampala. Asante sana. Sawa ya tu cha changu nile. Okay. Urakoze cyane Kampala, ni wowe tusoreje. Nka buri ibya Kenya koko, ubu hari ugishidikanya ko hazaba icyiciro cya kabiri. Aha. Sinzi. Amakuru numvise ni uko Teta Sandra ari mu Rwanda. Nyuma y'inkoni yakubiswe n'umugabo. Ababyeyi be ngo babigizemo uruhare. N'abana babiri be yabazanye. Ababyeyi be babigizemo uruhare kabisa, mwarakoze cyane kubwo umwe. Hari n'abayobozi nyirizina babigiyemo. Amakuru kugaragara. Yagiye akumirwa no mu bitaro mu bitandukanye. Bara yakoze ibara kabisa. Wizo rwose hari abamwe nka Alex Muhangi uriya ufite comedy store. Ariya tuye ntabwo twakorana n'abantu. Abaturage nibo yamushyize ku ntuza. Yamushyize kuri ya fiche yamamaza igitaramo cya comedy. Abaturage bateregaragarwa mu ntazazemo. Uramenye. So hanyuma US Attorney General ubwo ni intumwa nkuru ya leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko kujya gusaka inzu ya Donald Trump bitanyuranyije n'amategeko. Yitwa Merrick Garland. Yaravuze ati nibiba ngombwa urukiko rwemeze dutangaze ibyari bikubiye muri kiriya gipapuro cyo gusaka search warrant. Nibyo twabonye tubivuge maze ikibyimbye kimeneke. Abantu bashire iryo vuzi babike kure.
Blinken rero byagane na Perezida Paul Kagame bigeho gato ibitangazamakuru turaza kubabwira woni ministre w'abanyamahanga wa leta z'u America nyuma wabonye ko yanditse ubutumwa hari ya ku gitabo abashitsi bandika mu rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi yanashyize indabo ku mva rusange yashinguye imibiri y'abatutsi bajeje genocide yakorewe abatutsi hari ibihumbi 250 birenga so okay reka rero dushyiremo kitso wa mugani wawe hanyuma tugaruke tubirambura byose Zinduka kuri Radio 10 Oswald Oswakim Ramesh Papa Kibizu Zinduka Amakuru Masha Ajezweho Hirya no hino mu binyamakuru Radio 10 Yangangoko niko bimezere ka tumanuke byasotse menya makuru amakuru atandukanye duhera hano iwacu ejo numvise umufano uririmba ngo ni wowe musanze yanjye kipe yanjye ni wowe nifanira zaguha ngo ribari nzakugira nte ngusaba ibitego maze ngo ninsinzi azayisaba ibitego ngo ninsinzi ajibi ati buriya rero kayo yagombye gutumira nzinzi wanzigiye kabacurangira ku munsi wa Saturday cyane cyane nimutamutumira Jean Fidel bizi ko mwavuganye umu yaguhaye nimero ye banamuherereje amafaranga Jean Fidel uzatumire nzinzi wanzigiye kabisa umusaza w'ibihanga n'ibihangano turi kubona ROA turi kubona MTN turi kubona mu kurikirana ruzinduka turi kubona Eco Bank gahunda ni Elevate gahunda yindi ni Agents Banking yacu tuyita Express Bank Express Point MTN bwa butumwe bafitiye nubwo abacuruzi bafite business nto nizisumbuye baba nyarwanda bafite munsi imyaka 10 nako hagati imyaka 18 na 30 bafite business ita imaze nibura hejuru y'umwaka ifite igicuruzo kitarengeje miliyoni 200 z'amanyarwanda izinjira muri rushanwa izambere shesha tuzashyirwa kwibere eshatu by'umwihariko zimwe za mbere zizahabwa igishoro jya kuri www.mtn.co.rw/yellow/luib hanyuma wiyandikishe tariki ntarengwa ni uyu munsi muramenya amahirwe ntazabacike abandi bafatanya ibikorwa turi kumwe nabo harimo protagon andi byo harimo arunite tenever fund harimo barura rusange rije kabisa gushyira nimero ku mazu birakomeje barura rusange riteganyijwe kuri 16 kugera kuri 30 z'uku kwezi dufite n'ubutumwa bwo kwirinda inkongi muri iki gihe cy'impeshyi ndetse kandi n'impanuka za gaze hano ikintu kuri The New Times ku ruzinduko rwa Blinken banditse bati uyu Leta Zunze Amerika zishyigikiye ibikorwa byose bigamije kugarura amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo US backs regional efforts to address the real Congo crisis ni ibya karere kikorera buriya kwa guhuza kwa Nuza akora uhuza Lorenzo wa Angola akora nibyo ngibyo uyu munyamanga wa Leta muri Leta Zunze Amerika ashyigikiye Blinken yabivuze ejo hanyuma turaza kubabwira n'ibindi byose yavuze no kuri FDLR ndabona yayivuzeho yavuze ko mu byo yaganiriye na Perezida Tshisekedi harimo no kuba FDLR zira barabatera ubwo ba FDLR bari ku butaka bw'igihugu cya Congo akavuga ko zi FDLR zikwiye kwamburwa intwaro FDLR has conducted attacks on Rwanda and supported hateful ideologies and we have seen reports of cooperation between Congolese forces with the FDLR I raised this with the president Tshisekedi in Congo pressing for the support to cease this group need to end the violence and demobilize urabona ko FDLR yayimenye kandi yayibwiwe yayimenye hara imbere mu maraporo abiganiraho na Tshisekedi aravuga ati byanze ukunze igombe yamburwa intwaro isubire hagare ku bugizi bwa nabi isubire mu buzima busanzwe nuko Blinken yabivuze n'ibindi Blinken yavuze turaza kubabwira mukanya so reka tubanze dushyire amakitso gato tugaruke turambure neza byose ibyo twabwiye n'ibyo tutarababwiye niriwe neza muyobo uraho neza ngoga mwasobanuye neza ibijyanye n'ibarura rusange ry'abaturage n'imituri aho muzi ko ari njye uzabarura muri uyu mudugudu wacu ariko reka mbanze nkwibarize harya ngo izo nimero muzashyira ku mazu dutuye mu zimaze iki izo nimero ni izizadufasha mu gihe cy'ibarura nyirizina nk'uko umuyobozi yabasobanuriye ibarura rero mu ngo rizakorwa mu minsi 15 yonyine ni ngombwa ko buri mukarani w'ibarura amenye ingo yabaruye buri munsi
niza sigaje agende kuri iki gihe wabisobanuye neza muyobozi ko nta rugo na rumwe ruzasigara rutabaru ubwo rero n'inzu zo mu bikari zimwe zituwe cyangwa zishobora guturwa tuzashyiraho nimero bityo twe twizeye ko nta rugo cyangwa se umuntu mu rugo uzasigara tabaru Ibarura rusange rya gatanu ry'abaturage n'imiturire riteganyijwe kuva tariki ya 16 kugeza ku ya 30 kanama uyu mwaka wa 2022 rizabanzirizwa n'igikorwa cyo gushyira nimero ku nzu zituwe n'izishobora guturwa giteganyijwe kuva tariki ya 10 kugeza ku ya 14 kanama uyu mwaka mu gihugu hose kugira ngo iki gikorwa kizagende neza banyine ngo mwese murasabwa kuzaba muri hafi abakarani bibarura bazakenera Yanga nguko niko bimeze mureke turambura ibyasotse minya makuru ubwo bwari ubutumwa bwa bufatanye bikorwa tuba twazindukanye nabo ku munsi wejo ngira ngo mwabyiyumviye neza kuri televiziyo ngwana mu Rwanda aho umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yavuze ko gusaba ibyangombwa kubinjira mu bitaramo n'utubari byaba igisubizo ku kibazo cy'abana bagurishwa inzoga n'imyitwarire idahwitse y'urubyiruko rujyamo ubwo nuzajya winjira kuri ugiye mu kabyiniro bounce akakubwira ati zana indangamuntu n'ubwo guti kandi watangiye iki ibitaramo nuko cyangwa se amwe ahura abantu benshi cyane hari ugero imyidagaduro n'ibindi ibi rero byagarutswe mu kiganiro yari hariya kuri televiziyo y'igihugu agaruka ku burere bukwiye umwana n'imyitwarire iri kugaragara mu bihe bitandukanye bigendanye hane no kugurisha inzoga abana ndetse n'imyambarire idakwiye mu bitaramo iki inzoga cyo kirakomeye kuko nk'ejo bundi nabonye abana bato rwose bafite bwa bucupa bubamo buriya buyo gutamenya kuko bwabaye benshi bwinshi n'unamenya n'ubwoko bwabwo rabyumva abana bari mu biruhuko bari kubatwa n'inzoga bari kunywa inzoga ku kigero cyo ku rwego rwo hejuru ahubwo amafaranga bagura inzoga bayakura he bazigurirwa n'abakuru ibirashoboka abana baba basinze ku myaka ingana kuri abataranageza n'imyaka y'ubukure noneho niba kura bizagenda bite rero umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yavuze ko kimwe mu bituma abana binjira mu tubari no mu bitaramo bitewe no kuba naho basaba kuba umwana cyangwa se umuntu afite imyaka y'ubukure kandi bikwiye
atubundi usanga hari sharee imyaka runaka mu bagomba kugura ikintu aho nabo bakwiye kubishyira waba ufite imyaka 18 rwose kabisa utayifite ntukagure itiki wifite sava ikindi rero kuyigurisha nibihagije ahubwo hakwiye no kugenzurwa niba waje mu bitaramo yujuje iyi myaka aha rero kuzugenzura uwuje imyaka kuko abantu bazigura online abenshi ibintu byarakemutse ariko abinjiramo nanjye ibintu ndabishigikira kuko hari igihe usanga abana rwose barenze icyo bitirerero abana bihinduye akaraha kajyaye rimwe na rimwe ugasanga aribyo bitera ikibazo ibi nanjye ndabishigikira gusaba ibyangombwa bakareba umwana agiye ahantu ashobora kumushyira mu kaga niba rwose koko ari umwana cyangwa se ari umuntu mukuru so inkuru ino musano inoza no mukoro wa police police y'u Rwanda kandi bihari ahabera bino byose police y'u Rwanda dari kintu nabonye yakoze aho havuye ribu police muri wa mutekano uyisanzwe w'abaturage w'abasivile hagati yabo kutubari wherever ntikihagira yibereye mu muhanda kandi niho hari ibyago yibereye mu muhanda ira niho benshi modokira barazihagarika bakareba niba nta myenda barabaza ibyangombwa urumva hanyuma aho mutubyinero aho habere bitaramo iyo bahereje mu polisi abarumwe babiri batatu ahandi zababona ni gihe kuri za match yego ubwo rero ntabwo byashoboka wenda ko polisi ijya kuri buri kabari kuri buri kabyiniro ariko mwajya mu buryo butunguranye ukajya gukora ikintu kimeze nk'umusaba kandi barabikora ibyo bintu mubikoze rero harabo byakanga weekend imwe mukabikora indi wenda mukiruhukira ariko mukajya muza mu buryo butunguranye iriya mikwabo aba bareba ko bidatanga umusaruro ntabwo tubarusha ubwenge mwarabyize ariko mwoye kuganya nta mpamvu yo kuba polisi yagira amaganya ibindi bikoresho byose bitewe n'abapolisi bahagije cyane utubari nitwo ntera mitoroshi utubari kubera ko babuze igenzura cyangwa se nta genzura ikibaho ubwo barafata icyo babonye kugira ngo bihembure kugira ya myaka bamaze badakora muri covid no kugeza n'ubu baravuga ati turakiyembura ariko ntabwo wajya kwihembura ukiyembura no kubana cyangwa se ugashyira abana mu byago bishobora kubakurura na sekibi kuko nasinda n'uwo musindiye ku ruhande urwo rugabo ubu mutuma kuri uwo musanzu wanyengera utanze polisi ive mu maganya ijye ku kazi murebe ibyo mukora kabisa ikomeresa inkuru reka tuyiveho turebe iyindi twababwiye ko wa mukobwa wacu Teta Sandra yatashye mu Rwanda ibinyamakuru byanditse je.com kiti nyuma y'iminsi ababyeyi ba Teta Sandra bari bamaze muri Uganda baragiye kureba ibibazo by'umwana wabo byarangiye kureba iby'umukwe wabo akoka kaka bamaze igihoterwa aho hoterwa n'umugabo we Wizo bita Wizo Manizo rero yatashye mu Rwanda nabonye abantu mwandika ibintu byinshi cyane ariko rwose bishimye usibye n'abishimye harimo n'abandi rwose abakontre success usubazi nabo babaho abandi banditse ibyo bifuza abandi bishimye ariko yana Teta Sandra uzabureba ko igihe kitazagira gasubira ari n'uwabivuze ubusa no kuko kare yarabuze inzira zimuzana ari wabivuze ari n'undi wavuze ati burya zakumbura igikoresho cy'umugabo we burya we si ikibazo cyo gukumbura igikoresho ngo burya n'umugabo reka nkubwire umugore buryo ibyo wamukora byose ariko hari icyo atashobora kwibagirwa rero kandi iyo atakibagiwe agahura kimuza mu bwonko ntabwo ari igikoresho ni igikoresho cyamubyariye abana kuko ibikoresho ntibiguze cya gisirikare cyamubyariye abana icyo yatinzeho cyane so ibyo reka tubireke twikomereze mu bindi ine radio DC ikiganiro ni zinduka ku kinyamakuru Umuseke hariya mu karere ka Ngororero abarenga 1000 basabye kuzamurwa mu cyiciro cy'abishoboye nise si inkuru nziza niyo barabisabye ariko barabisabye atari bya bindi byo kutubeshya bamwe baturage mu murenge wa Nyange bo mu karere ka Ngororero babarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe basabye akarere ko kabazamura mu ntera bakajya mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe
abamwe baturage rero bagaragariye bagenzi babo jana baba imbere abakicara bagaserukira bagenzi babo ubwo naba bahagarariye bifuza ko bazamurwa bakava mu kiciro cy'abatishobe nibura basi bakabazamura abaturage basanzwe babarizwa mu kiciro cya mbere cy'ubudehe bavuga ko ubushobozi bafite kuri ubu butabemerera kuguma mu kiciro cya mbere ubu bameze neza n'itsinda rigizwe n'abantu barenga 2000 batewe inkunga bahabwa n'inyigisho z'umuryango wa World Vision mu Rwanda kuba harimo World Vision ibyo byo birashoboka kuba ari barigisha batanga amahugurwa batanga ibintuza ibishoro abantu bakava ku rwego rumwe bakagera ku rundi aho nakwemeranya nabo gusa abasaga 1000 muri abo babwiye ubuyobozi bwa Karere ka Ngororero ko bifuza kuvanwa muri iki cyiciro kuko bataki kitabahesha ishema hari nk'uwitwa hatari ya kufa amahe nka data vizina ba hatari ya kufa Jean d'Amour ko yitwa ndangamuntu ye avuga ko ubuzima bubi yabanjemo kubamo ariko ubu bumeze nk'amateka kuko yahoraga yiba iby'abaturage bavunikiye kubera ubunebwe bwo kwanga gukora hatari yakufa rero avuga ko igishoro cy'ibitekerezo yahawe n'umuryango mpuzamahanga ukora mu Rwanda hakiyongeraho inkunga y'amafaranga makeya yahawe byamufashe kwivana mu bukene ubu akabasarura ibivuye mu buhinzi n'ubworozi bw'amatungo magufi atubusigiba sinkiba rwose ati munzamure rwose ubu namenye gukora namenye ubuzima icyaricyo so n'ahandi bikorwe gutyo ariko tudategereje n'iyi miryango itegamiye kuri leta habeho inyigisho zihagije dore ko hari uturere twikoramo kabisa tukanemera n'aba bantu batishoboye urugero umujyi wa Kigali Nyarugenge twarabibonye Gasabo twarabibonye Kicukiro twarabibonye ariko nkabanenga kuko hari amasoko yaheze mu bihuru hari amasoko nk'ahantu Kimironko bibare nabonye isoko ryiza ryabavuniye kubaka n'ibyuma n'amabati meza ariko ntabwo byigeze rikorerwamo hano za Kivugiza hari isoko hafi n'ishuri rya Kivugiza isoko ryapfuye ikimwoka byano noneho nabonye mwarihinduye n'agaciriro mwatangiye gukora kukubarizaho ibyo byo rwose bipfiki ko byarateguriwe abantu nkawa kugira ngo bikore bave mu cyiciro kimwe bajye mu kindi so bravo kuri Ngororero ariko nimugarukiraho muserukira abandi mubereke ko mutari abantu bo kutubwatubira tujye muri Nyamasheke ko hari inkuru mbi cyane inkuru mbi nayibonye kuri Bwiza no kugiye dutwame umwana w'imyaka 9 yaguye mugeze arapfa yego inkuru mbi cyane inkuru ibabaje n'umwana w'umukobwa w'imyaka 9 w'umurenge wa Ruharambuga aho ni mu karere ka Nyamasheke niwe waruhamye umugezi ugabanya umurenge wa Shangi yahita yitaba Imana iyi mpanuka yabaye saa yine z'igitondo ku itariki 10 uyu mwana witwa Bayiringire Sione w'umudugudu wa Gashaho akagari ka Ntendezi yari yakurikiye mukuru we bavuga ko bari bagiye gutashya inkwi zo gucyana aba bana ngo aho kujya gutashya bajyanye n'abandi bana bajya koga mugezi wa Cyongoroka umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruharambuga yitwa Hagabimfura Pascal yavuze ko aba bana bari barimo baroga nyakwigendera yageze hari amazi maremare atabasha kuri bose kuyivana ararohama bagenzi be abakibona ko yaruhamye bavugije induru abahinzi bahingaga hafi aho baraza bamukuramo ariko basanga yashize mu mwuka murambo wajyanywe ku bitaro gukorera isuzuma mbere y'uko ushyingurwa nguko ibi bintuza bidendeze iby'amazi nabyo niba na ngombwa muzajye mureba uko mubizitira cyangwa se mushireho abahari ndagushobora kuzitira imigezi yose imwe n'imwe ababyeyi n'ukwirinda kurangara imwe n'imwe n'ababyeyi namwe mukiyongeraho kisha abantu ngende bukaka akana twiganaga kera muri premiere kitwa The Tennessee yabonye abashumba bari kwidumbaguza ahantu hacukuweza habu kidendeze na wajyamo aragenda arasimbuka abageze mu hagana hasi bya byondo burupye byo munsi biramufata azamura akaboko ati ndapfuye birarangira habura umutabara akana karigendera Tennessee imana ikomeze kwakira hano wabonye wagiye koga yambaye rugabire kera bazishiraga runini cyane yanga kugaruka bana araroha neza aragenda
Okay. So gahunda rero abashaka kwikino misoro ntimuvunike rwose Ecobank irahari the Pan African Bank mujye ku agent wa Express Point. Iri yano ino mujye guturahari kabisa. Turababwira n'ibindi byose mushobora kuhishurira muhamagara 3300 muhabwa ibindi bisobanuro. So reka tubanze twongeye dufata kane karuhuko tugaruke tu amakuru yo aracyahari menshi. Muzacikwe n'iserukiramuco mpuzamahanga rya muzika bwa mbere mu mateka MTN ATHF na Keith Daniel Bruce Melody Shiva Karungi Ariel Ways Ish Kevin Leo Bosco n'umuhanzi wacu wagahemuza. Turacha komeje n'ibyasotse minyamakuru ine radio DC ikiganiro zinduka giterwa inkunga na MTN niko bimeze mwabataramwe tuve muri 3G tuje muri 4G tuzitabira kandi cyo iri sorukira mu cyo ratangira uyu munsi yarakurikana Olympia nimuze gucikwa uryo mugura mu matike mwabyumvise ejo kandi kizakomeza Shiba Karungi yageze hano uri haryo ne ni Kiz Daniel numvise ashobora kuba kiri muri tize datari yazo ariko nyine kitaramo abantu yiserukira mu cyugomba kuri gitabira so nababwiraga rero kwishyura imisoro munyuze ku mu agent wa Ecobank Express Point kandi mu agent wa Ecobank Express Point agufashe nka mu kanya nka kugumbya witandukanye n'ubukererwe mu kwishyura imisoro itandukanye by'umwihariko umusoro ku nyugu umusoro amahoro ya gasutamo ndetse n'umusoro ku mutungo utimukanwa n'amahoro y'isuku rusange by'uturere twose muri Rwanda rwa Gasabo ku mu agent wa Ecobank Express Point kandi urahabona izindi serivisi harimo kubitsa kubikuza kohereza no kwakira amafaranga kuri Rapid Transfer Western Union na MoneyGram kwishyura inyemezo bwishyu n'izindi nyinshi aba agent ba Ecobank Express Point kuri ubu urabasanga iryo ntero mu gihugu ku bindi bisobanuro uhamagara 3300 Ecobank the Pan African Bank. Muri Kenya ikigaragara nuko hazaba icyiciro cy'akabiri cy'amatora ariko mbere ko tuvuga ibyo reka twigarukire ku ruzinduko rwa Anthony Blinken hano mu Rwanda. Nababwiraga ibijyanye na FDL ko yayisobanukiwe ugereranyije n'ibyo yavugiye hano I Kigali yaganiriyeho na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Ati muri raporo rwose nagiye nsoma nabonye ko FDL ziba ku butaka bwanyu zase zikoze ibara zase zikoze jenoside mu Rwanda ni izihamburwa intwaro nizihagari kubugizwa nabi zamburwe intwaro hanyuma rero ibi bya FDL kandi ni bamwe kuri iki kiganiro cy'abanyamakuru Anthony Blinken ari kumwe na mugenzi w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta yabigarutseho abagisobanurira abanyamakuru ndetse na Anthony Blinken nubwe kuko yumviragaho ko umuzi w'ubugizwa nabi n'amakimbirane atangira mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari FDL akabisobanura avuga ko bamaze gukora jenoside hano mu Rwanda bambukanye iyo ngengabitekerezo ya jenoside bayibiba mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hanyuma havuka imitwe igamije kwirwanaho ku bwa Dr. Vincent Biruta rero umutekano urambye wagaruka ari uko FDL irangiye iranduwe niyo ngengabitekerezo yayo iryo zingiro ahakana nanone mu ruhame rwa bose ko u Rwanda rudatera inkunga iyo ari yo yose umutwe wa M23 rwose na Blinken yabyumva gusa ibyo ko Blinken ashobora kutabyemera kubera ya raporo ya UN experts. Ikindi Dr. Vincent Biruta yavuze mu kiganiro n'abanyamakuru nuko ni ku bya Rusesa bagena mbere ko tuvuga ibyo Dr. Vincent Biruta yavuze kuri Rusesa bagena turabwira ibyo Anthony Blinken yabivuzeho yavuze ati
twakiganiriyeho na Perezida wa Repubulika Paul Kagame ni ikibazo cyagutse ntabwo twakirangije tuzagikomeza tuzakomeza tugende tubiganiraho ariko Dr. Vincent Mbete mu kiganiro n'abanyamakuru yabavaniye agahu cyari kopara ati ntabwo igitutu cyari cyo cyose cyatuma arekurwa arimo kurangiza igihano cye ubwo rero ni ugutegereza igihano cye kikarangira amategeko agomba kubahirizwa aboneraho gusaba amahanga kubaha ubutabera bw'u Rwanda amategeko y'u Rwanda ndetse na institutions z'u Rwanda hano ku kinyamakuru bwiza bati u Rwanda rwasabye USA kubaha inzego zarwo naho ngaho naringize ni Dr. Vincent Birutubwe wabyivugiye ati ayo mahanga niyubaha amategeko y'u Rwanda niyubahe inzego z'u Rwanda niyubahe ubutegetsi bw'u Rwanda Paul Rusesabagina ntabwo yafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko urubanza rwe rwaciwe mu buryo bwemewe n'amategeko njye nanakwemeza yuko rwose rwanaciwe ku buryo bwa burundu mutegereze arangize igihano cye na igitutu byo rwose wapi cyava heze ntabwo byakunda kwafungurwa nuko Dr. Vincent Biruta yabivuze twese tumwumva ya ngangoko niko bimeze urakoze cyane Jean Paul uri hariya ikayonza ati ndabumva forum koko ati umubyuka rwose mudukorera umunsi nange kanunge muryanyo nibwire bari yabazindutse bifashe kwitama ni mwisekere koko guseka bituma uramba WhatsApp ishisha gatatu murongo wa kane bati bazakubona online ariko niba kuvugishe muhuzwe no kubarebera ama status ngo kandi hariya mundu murongo wa 20 uvuga uti nabazari ba status zawe ntubimenye ati murakoze cyane uswakimura rameshi mugira umunsi mwiza urakoze cyane nawe so turacyakomeze nibyasotse by'amakuru cy'amakuru umuseke cyanditse kivuga hari ya mu gihugu cy'u Burundi ko hari radio na televiziyo ziri gufunga imiryango kubera ibura ry'ibikomoka kuri petrole ni inkuru yanditswe na Ndekezi Johnson ugako mu Burundi nyuma y'igihe n'abaturage mu gihe wa Bujumbura binubira kubura amashanyarazi nitumbagira ry'ibikomoka kuri petrole zimwe muri radio na televiziyo zahisemo gufunga imiryango kubera itumbagira ry'ibikomoka kuri peteroli nibura ry'amashanyarazi itumbagira ry'ibiciro yego muri kiriya gihugu ibintu bimaze gufata intera yindi kubera izamuka ry'ibikomoka kuri peteroli bikaba yarahumiye ku mirari abaturage bamara umwanya munini mu kizima kubera ibura ry'umuriro iyo ubonetse uhabwa aba mu makaritsiye atuyemo abategetsi ubwo rwose bakare umujyi bakawurebera hakurya y'amatara ibura ry'umuriro rero nizamuka ry'ibikomoka kuri peteroli urabizi ko bikomeje kubera ihurizo ibihugu bitandukanye ndetse n'u Burundi burimo aho bamwe bahagaritse imirimo kubera gukorera mu bihombo ibyo bibazo byakize mu bitangazamakuru aho radio na televiziyo isanganiro byafunze imiryango kubera ibura ry'amashanyarazi no kubura amazuto yo gushira muri izo za genereta zabo ngo babashe kugeza ibiganiro ku bakunzi babo ibintu birakomeye ubuyobozi bw'isanganiro mu ijoro ryo kuwa kane tariki 11 ku munsi w'ejo bwatangaje ko kubera impamvu zitabaturutseho basaba abakurikira ibiganiro byabo kubihanganira ngo ibiganiro bizakomeza ibyo bibazo byabonewe igisubizo usibye radio na televiziyo isangano bitangaje isanganiro rirafunze pe rirafunze birababashikaze usibye ngo nawe babitangaza ngo hari izindi zafunze imiryango ziraruca zirarumira mu rwego rwo kwanga kwiteranya n'ubutegetsi buriho baba baricekekera baranoma so ngibyo iby'u Burundi niko bimeze mwogacwamwe ari umuntu wawe atari ko mwasobanuye mwogacwamwe bisobanuye iki wundi aramubwiye ati ibyo mwokabyaramwe mwogacwamwe ndabisobanura ne mwogacwamwe pe ni mvugo nyine wa umupfumu rutanga rw'amaboko ndizera ko arimo kutwumva badusobanura ngo gacukwamwe ese no gucukwa gucukwa ni iki ko guca gucukwa gucukwa no gucibwa se ngo gacibwa mwe ngo gacukwa uwakibaje reka no kwiyahura kuri ururimi rw'abandi uwabajije nawe yarabajije rwose avuga ati wowe ndakuzi ebana kuri ururimi urakubita
ati mwogacwamo ibisobanuye iki ati ha ati rero mwogacwamo icyo ndagisobanura ne ubwo rero murashira akanyu mutubwire mwe wenda babi ababizi uburundi rero nico cyugo gikenye no kurisha ibindi kwiserega buriya umuturage wa urebye amafaranga mutunga yewe ayo isi yihanganira ko yagutunga kwa kuri burundi bugezaho buke n'icyo gihugu n'ubizi ko cyo gihugu gikenye kurisha ibindi kwisi Burundi the poorest country in the world ibyo ni ibintu bizwi bimaze imyaka myinshi nta nubwo kirongera kuzanzamuka cyazamurwa n'iki se noneho arukira songwa urumva reba n'iryo zamuka ry'inuza ry'ibikomoka kuri by'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli byaje bije gusonga urumva noneho ikindi izira ntambara zabaye z'urudaca zidashira kongeraho ibintu byitwa ibiturire ku intambara wenda mu Burundi yarangiye nko mu 2005 ariko kugeza ubu ngo bisi gisigi ya ariko u Rwanda rwagiye rugira imigisha yo kugira abayobozi beza kugira politiki nziza z'ubukungu ndetse n'inkunga amahanga yahaye u Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ntegereza ko zagiye zikoreshwa neza amahanga akavuga ati bariya abantu barakoresha neza amafaranga tubaha ariko tubahaye n'andi abo Barundi ariko hari ukuntu bajya bashinja u Rwanda bati mwebwe mwakijijwe no gusahura Congo hanyuma bagasubizwa bati ariko namwe murayegereye sinzi icyatumye namwe mutayisahura so u Rwanda ariko narwo ntirwikine na ruri mu bihugu 25 bya mbere ku isi bikene urundi ariko nibwo bwa mbere ku isi na Congo ikaza nk'iya kabiri cyangwa Niger Niger nayo ni ugikenye iyo kitari cya kabiri kiba ari cya gatatu so reka dukomeze ibyasohotse mu nyamakuru hano kuri Radio 10 kigano n'izinduka ku museke batwandikiye iki uwahoze ayobora ishuri rya ERPD ririya ry'amategeko ry'i Nyanza ya sabwe gukomeza gukorana n'abamusimbuye bivuga yuko rero yasimbuwe ministre w'ubutabera akanaba intumwa nkuru ya leta yasabye Dr. Didas Kayihura waza yobora ishuri rya ERPD wahawe inshingano nshya muri kaminuza y'u Rwanda kuzakomeza gukorana n'abasize ku buyobozi bwa ERPD buriya ushobora kujya mu binyamakuru ukabona izina rivuga ngo Honorable Emmanuel ugira shebuje ukabiberwa ngo ninde mbwira ninde Honorable Emmanuel ugira shebuje Honorable Emmanuel ugira shebuje ni minister w'iki ni minister w'impuza wa wibibi kurwa remezo n'iki wapi kurwa remezo ni nuzo ni nura wayo yobaraga rura witwa Nsabimana ugira shebuje ni minister wa minister se w'ubutabera uyu ni w'ubutabera ariko urabona niba babikora nkana wundi w'inzobe nziza cyane n'inzobe afite inzobe nka wa mugabo ukina muri niba ari City Maid handi habamo kagakoga kitwa afite inzobe nziza rwose n'umutwe mwiza rwose ukeye rwose ufite uruhanga rubengerana rubengerana nk'ikirahure kabisa wajya ngo ni iryo tara riguhagaze hejuru urabona bano ba ministri bashasha president ajya ashyira muri cabinet niba aribo babihisemo ntabwo mbizi gukipinga Nsabimana Ernest mushuti wacu Ernest ni wa minefra uyu rero Emmanuel ugira shebuja ni uw'ubutabera ntabwo ntekereza ko umwaka ushize ari kuri uyu mwanya ntekereza ko umaze kuzura ariko ntabwo agaragara mu baturage ushaka samere nka Johnston Businge uko yari ameze ubutabera se ni iki urwego rw'ubutabera ni urwego rukora ku baturage ziriya blague se yazishobora za blague se ngombwa blague yaziteraga Johnson yaziteraga abanyamakuru kwiyegereza abaturage rwose ukabaganiriza bakishima yabishobora ko nabonye arimo warwanya inkebebe gute se zirimo ubutabera ku butabera bw'u Rwanda bwamunzwe utari vibra utari neza utari vigorous ukutikora ko nabonye ari kwinshi kuri we ni umusirimu cyane naramubonye rwose aho arakeye ni mugoro ukeye kabisa ni nka pidansi rubengisa ka pudre hafi umva nkubwira rubengisa asigaye agenda ko n'ubundi we kugenda aragenda nge ntabwo mvuga ko rubengisa atagenda nkunda kubwiraga kubijyanye n'ubusirimu ubusirimu n'ibitsike byo wagira ngo arabisokora ariko niba
Umuturage uramusiragiza ahanga akavuga tereka mpamagara umuyobozi wawe kuko aramuzi atunze nomero yigeze kubasura yabasigiye nomero asabana nabo nase n'uje ubibona gitifa karenga umuturage tereka nihamagarire meya ngiye mfite nomero ze kuko meya yanze namuhamagara ati iki kibazo cy'umuturage kuko utagikemura none ariko kugikemura aza hamusanga none se uko uri umuyobozi tukabona barakurahije bakakurahiza tukakubona wicaye muri kabineti ubwo inama ya minisitiri iteranye tuzahura muri urwo ngurwo gusa nibura n'ukeneye kwegera abaturage ukabumva cyane cyane wa mugani wawe ibintu bijyanye n'ubutabera birimo inkebebe nyinshi ukeneye kumva imamutima z'abaturage akababaro kabo bakakagutura maso ku maso ukabyumva ukabona nawe uhera ukamenya n'urwego uyobora uko uruhagaze ibyo birakenewe so reka dutegereze turebe wenda hari icyo ategereze n'ikimara kuva mu nzira zagaragara twabigenza dute se so ntabwo ari we wenyine hari n'abandi nka we ntabwo ari we wenyine abaturage batazi kandi bagombye kuba babazi harya ninde chief justice perezida w'urukiko rw'ikirenga ntabwo yari yamenye abaturage bamumenya ntabwo ari ikibazo cyo kuba popular ni ukuvuga ngo witwa popular iyo abaturage bagukunda sibyo erega ntibazagukunda utabigaragaza noneho rero ugomba kubigaragarizaho bakakukunda bakakumenya bakamenya ko n'inzego zabo zikora zirimo zuzuye zirimo abantu so iyi nkuru rero reka twoye kuyipfubya hashize iminsi mike Dr. Didas Kayihura wayoboraga ishuri rya ELPD perezida Paul Kagame amuhaye izindi nshingano zo kuyobora kaminuza y'u Rwanda by'agateganyo ubwo Dr. Didas Kayihura yaherekanya ububasha na Dr. Yves Seziraga usanzwe ari umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo n'ubushakashatsi muri ELPD wasigaye mu nshingano zo kuyobora ELPD by'agateganyo minisitiri w'ubutabera akanaba n'intumwa nkuru ya leta honorable Emmanuel Ugirashebuja yasabye Dr. Didas kuzakomeza gukorana n'abasize ku buyobozi bwa ELPD ati twizeye ko ari ihererekanya ububasha ku mwanya w'ubuyobozi atari ihererekanya bubasha ku mwanya w'ubujyanama cyangwa ubwarimu minisitiri Ugirashebuja kandi yashimye Dr. Kayihura ibyo yagezeho kandi ko yitwaye neza mu nshingano yari afite Dr. Honorable Emmanuel Ugirashebuja tumize ibiganiro n'abanyamakuru tuganire kuri justice sector irimo ruswa irimo akarengane nka Rubavu ngira ngo urayizi ntiwari wayisura wivuga ngo ntabwo uzagira popularity nk'iya noza nk'iya Johnson Businge oya si ibyo ntabwo ikibazo ari popularity ikibazo si ugukundwa ikibazo ni ukubona nibura abaturage bakubona hari aho wakemuye ikibazo cyabo ubu nyakubahwa perezida wa repubulika anasura abaturage bakamugezaho ikibazo cy'akarengane cyanyuze mu butabera nibwo nyakubahwa perezida wa repubulika azavuga ati honorable Emmanuel Ugirashebuja ubone kujya kuvuga tukubonera aho ngaho ntibikunanira umenyekane nabi ntubishobora umenyekane neza ibyiza ni uko twatangira kukumenya hakiri kare minisiteri ufite nta niyo minisiteri ikomeye no kurusha izindi kuganya njya mbivuga kuko ntabwo minisiteri y'imari izakora neza igihe iy'ubutabera idakora neza ntabwo iy'ubuzima izakora neza iy'ubutabera idakora neza
nabwo ibutegetse ubw'igihugu iyoborwa na Gatabazi izakora neza iyo utabire dokora neza kuko ubutabera ni balance nibyo bireba ese amafaranga ntari kwibwa niba yibwe se abayibye babibajijwe niya reba ese udusambu tw'abaturage nta badutwaye niba ari wadutwaye aburanishijwe twagarutse bivuga rero ngo n'izi manza zitakagwa n'imyaka n'imyani ko kandi zigaragara ko zacakana nizakora neza iyi ngabo nizakora neza iyi utabera itari ngo kuvibrating umuntu wambwiye ati izi nkebebe impamvu zisigaye zisaba ubu noneho za abantu nari umuntu ukizikanga haba nk'urubanza tugana inkiko akaba ari we inkiko abantu batangiye kuzitinya uri unyeraga kuko azi ko bitarambuye inkebebe zo zisabe tugana inkiko kubera ko nibakizitinya nicyasamye kitaryana kubera iki umuntu akagira urubanza umuntu akagira urubanza akavuga tuneguye kuzaruraga umwuzukuru ibyo n'imvugo twakabaye tukivugana ubu se ariko nkubaza nk'ubu habaye kabinet rushafu honorable Emmanuel ugira shabuja agasimburwa twazavuga ko ari gasesize ari iyihe irese twazashakisha mu binuza kuri za YouTube twashakisha mu bubiko bw'ibitangazamakuru tukabona ama speech tukabona mo clip wavuze yaranze nibura igihe cy'ubutegetsi bwawe usibye na clip igikorwa cy'ingenzi abaturage bavuga ati iki igihe kintu cyarakironkiye cyangwa se hari ikibazo cyari cyarananiranye ku ngoma ya runaka ukije icyo gikura mu nzira musenge yasize yubatse bira byanuza bya iriya system yo gutanga ibirego online yasize avanye abahesha b'inkiko kujya guhura n'abantu amaso ku maso urumva ariko birakeneye ko bikora kandi musenge nawe ntabwo yari shasha hari abantu bajyaga bamutunga agatoki ariko arakoraga twese turi abantu kandi hejuru ko baturi abantu ntabwo dushobora ntabyera ngo de wa mugani wababivuze ariko nibura basi bagira icyo bavuga ati runaka nibura yaradukoreye hari ajya no kuvaho hari umukire w'umunyamahanga mu gihugu gituranye bari baratwari igisambu kinini cyane hano hafi ya noza ya Alpha Palace ni perezida wa Repubulika ubwo ababyikemuriye aho si ibintu byose tuzajya hagize isoni imbere ye tuzajya dutegereza perezida wa Repubulika ubwo abikemure wa mugani wa muturage ati tekereza perezida wa Repubulika aza no gukemura ikibazo cyagira inka umuturage w'inka ureba kuri Twitter akajya kugikemura kandi afite abayoborana nabo ureba kuri Twitter urumva yanuza ya Theogene Manirakiza ubwo urabona na link ya YouTube umugore wasiragijwe waririwe ikibanza hakazamo za RSSB ikibazo perezida wa Repubulika ubwo yari yarakemuye niba barikinze mu kuba covid yaraje perezida kagabanya kujya guhura n'abaturage ntabwo mbizi baramurenganya ku gipimo cyo hejuru mani rakiza toje n'abajije meya ntabwo n'amaguru vice meya mu mujyi wa Kigali avuga ati nta nkuru irimo iyo nta nkuru irimo hakenewe rero kugira shebuja ahaguruka niba mehari yavuze ko nta nkuru irimo minisita nyakubahwa ugira shebuja wakwinjiramo ikibazo ukagikemura none se ntabwo ubutabera bugarukira kwa merari ya yindi yo kuri hanga ejo nari ngiye kubabwira yo muri Gasabo aho gatuma abantu bagurishije muri cyamunara abantu batabizi bagurishamo n'inuza n'ishyamba rya leta shyamba rya leta rijya muri cyamunara gute buriya cya kibazo cy'abapari urumva icy'abapari bacukura bagacukura n'imva z'abantu bacukura bagacukura n'akagari iyo bibakunze mamusinge utekereza ko atari buvuge reka deka reka reka nanu yagombye ko yari rero gitinze ariko se wigeze wumva ki vibrating no si cyarangiriyeho ejo bundi hari n'umuntu wabona ati iriya operasiyo ariko byagarukiye he wabibwirwa n'iki nakubwira ngo urumva ibibazo byose abaturage baba bafite byinshi bafite bibatera n'amakimbirane bishobora gutuma banicana biba bishingiye ku butabera butatanzwe uko bikwiye ariyo mpamvu nkubwira ngo minisiteri izatuma u Rwanda ruramba minisiteri izatuma aya majyambere igihugu cyamaze kugeraho n'andi kiri kubaka aba sustainable aramba nta yindi niba utabera niba hari uwundi wumva hari iyindi ayimbwire iryo jambo justice urumva uburemere bwaryo reka twikomereze n'izindi murumva uburemere bwaryo justice
kwisi hose ni ikintu rwose kiri fragile ni ikintu rwose kiri sacré nuko navuga ni sacré yeah. Ariko twebwe tukagifata tukagitobatoba tugashira hariya tugakandagira rwose tukagimva tukagica amazi wa yamvugo y'imesi uzi umumama wanuza w'igisenyi bwiza yigeze gukorera uvugizi uba muri Amerika inzu ye inkebebe zigabije yarangiye zongeze igira imbaraga cooperative y'ababazi b'inyama y'urubavitwa kwado yagiye bite uriya musaza sechi dende uhorarira umunsi cyangwa dutegereje nabyo tubivuge kuko twarabivuze umusaza riraha na Maria ariko ntiyakagombye kugera aho ngaho uriya musaza w'imuhanga nawe ndamwibagiwe inzu yabatesheje agaciro yagenze bite abahesha b'inyuma byose ni justice niyo kisabo kijisha u Rwanda niyo njishijisha igisabo igisabo kikaba Rwanda eregane twavuga nk'umuturage ku isonga tugifite justice ishigashiga kuri okay ntabwo nabyo mubyumve urumva mucyongereza baravuga ati one man's doing injustice implies another man's suffering injustice reka mbanze nkubaze urabaje chief justice u Rwanda ninde nuza Ntiziryayo se umubonye na kangahe kuri televiziyo kada kangahe se umubona kangahe akangara abacamanza ngo batarya ryari se akoresha ubuhe buryo se bwo kubakangara ngo uwashakaga kurya akana agabanye bya hehe se ese bituvuga muva ko nta ntara tugenderaho bya hehe justice sector is muri top 3 mu bintu bitatu mu Rwanda iyo Transparency International Rwanda isohoye raporo usanga byaramunzwe na ruswa cyane ibyo se namabizi cyane rwose mubimenye kandi iyo mvura muhita yitwa ruswa yafatiye habi yafashe muri Kirigongo naba no muri Kirigongo kariya uriya mutsuba mu rutirigongo wa wundi rwose uri so fragile niho yafashe yafatiye ku bwonko niho yafashe noneho irimo irazanuka yaba irazamuka imeze nka kanseri igenda izamuka imeze nka sida bakavuna umuhe rwose yafatiye haryoshye cha reka dufate akaruhuko twitegure twumve inshamake ariko ntabwo bisanzwe kuba wa displaying amashusho ku baturage ukajya ubabaza utereya ninde bakamuyoberwa amazu imyaka ibiri amazu imyaka ingahe ku mwanya muri aba professor Shaka ntabwo ari uko bigaragazaga cyane ntabwo intego byarwira ngo bigaragaze byabaga bari mu kazi cyane Rwanda Limited uru ni uruganda rubafite ibigega by'amazi biramba byoroshye gusukura kandi bidahindura ibara n'imiterere y'amazi biritsemo ni muri Rwanda Rwanda Limited kandi usanga ibitembo n'amatiyo biramba ku buryo bishobora kurenza imyaka ijana bitarangizwa n'izuba cyangwa isuri ibiciro byacu ni bito cyane kuko intego yacu ari isuku n'isukura hakoreshejwe ibigega n'ibitembo by'amazi mudusange Kigali hagati ya Gatsata na Karuma ku muhanda Kigali Gatuna mwaduhamagara kuri 0788 847 946 Rwota Rwanda Limited bunga amazi mpuzamahanga rya muzika bwa mbere mu mateka MTN ATHF na Kiss Daniel Bruce Melody Shiba Karungi Ariel Ways Ish Kevin Leo Bosco n'umuhanzi wacu wa gahebuzo France hamwe na Anita Pendo MC Tino DJ Magno DJ Toxic DJ Ira n'abandi benshi tariki 12/13 Kanama muri Canal Olympia kora reservation y'ameza cyangwa itike kuri 0794 134 147 cyangwa kandi akanyenyeri 544 akanyenyeri 1000 urwego no kuri kode ya Momo Pay 541000 kumunga ya Amstel Beer umwe Grand Hotel na MTN urashaka kwagura business yawe isunge Ecobank muri gahunda yayo ya Elevate Elevate yorohereza abacuruzi b'abagore cyangwa abandi bakora ubucuruzi butanga serivisi cyangwa ibicuruzwa bigenewe abagore kubona inguzanyo ku nyungu nto cyane ya 12.75% kandi bakagabanyirizwa ingwate kugeza kuri 50% y'inguzanyo yose ndetse bagahabwa n'amahugurwa kuri business n'ibindi byinshi
na business no cyangwa nini muri Elevate zose zihabwa gaciro egerisha mirya Ecobank rikwegereye usobanurijwe byinshi byiza bikuye muri gahunda ya Elevate maze ubucuruzi bwawe bwongererwa gaciro Ecobank the Pan African Bank. Radio 10. Nanya nakusuja suma. Yego nakwikirije. Tugize inshama cyubwo zirimo blink ni kabiri. Oya na. Na uri mwasa. Yego gureka duhere mu bukungu banki nkuru y'u Rwanda yazamuye igipimo cy'inyungu fatizo itangira amafaranga yayo kuri banki z'ubucuruzi iva kuri 5% igera kuri 6% mu rwego rwo gukumira izamuka rikabije ry'ibiciro ku isoko ndetse no gukomeza gushyigikira izahuka ry'ubukungu. Ibiro ni byatangajwe kuri wa kane mu kiganiro n'itangazamakuru ubwo Beneri yasobanuraga ibyo yabonye nyuma yo gusuzuma ko ubukungu bwifashe ku rwego rw'isi ndetse n'imbere mu gihugu. Naho mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Nyaruguru hari bamwe mu batuye mu murenge wa Nyabimata ndetse n'uwa Muganza bavuga ko bavunika iyo bajya gushaka serivisi z'irembo ubusanzwe ngo zitangirwe ku biro by'imirenge yabo abatahegereye rero ngo bagakora urugendo n'amaguru rusaga kilometero 20 bajya gushaka izo serivisi ahitwa mu Kamira bagenzi. Aba rero barasaba ubuyobozi bwabo kubafasha kubona izi serivisi hafi yabo kuko ngo byabafasha kwihuta mu iterambere. Mu makuru ajyanye n'ubwikorezi urwego ngenzuramikorere rura rwatangaje ko mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'ingendo rusange mu mujyi wa Kigali ikigo cya Yahoo Car Limited cyongerewe mu byari bisanzwe bifite inshingano zo gutwara abagenzi muri uyu mujyi. Rura yatangaje ko guhera kuri wa 5 tariki 12 z'ukwezi kwa 8 2022 Yahoo Car Limited itangira gutwara abagenzi mu mihanda Gikondo Bwera Nkori Nyabugogo ufite nimero 2006 na Gikondo Bwera Nkori Kimironko gare ufite nimero ya 2015. Rura yatangaje ko ibi bikozwe mu rwego rwo kunganira imodoka zitwara abagenzi zidahagije mu mujyi wa Kigali kandi ngo bizanakomeza no kuyindi mihanda ifite imodoka nke uko hazagenda haboneka izo kuhakorera. Mu ntara y'Amajyaruguru hari urubyiruko rwo mu murenge wa Muko mu karere ka Musanze rwigishijwe imyuga n'akarere ruvuga ko hatagize igikorwa ngo babone ibikoresho bari bemerewe vuba bityo ngo bashyire mu bikorwa ibyo bize bishobora kuzasaba ko basubira mu ishuri gusubiramo ibyo bize kuko ngo batangiye kubyibagirwa.
mu ntara y'Iburengerazuba nubwo ababyeyi bashishikarizwa kuganiriza abana babo ku buzima bw'imyororokere nka bumwe mu buryo bwo gukumira inda ziterwa abangavu ari ababyeyi bo mu karere ka Rusizi bavuga ko badafite ubumenyi buhagije bwo kwigisha abana babo ibijyanye n'iyo ngingo bavuga ko ibi bituma hari abana bakura batabifiteho amakuru ahagije bikabagiraho ingaruka ni mu gihe umuryango nyarwanda uharanira ko umuturage agira ubuzima bwiza wo usanga ababyeyi bakwiye guhugurwa byuzuye kuri iyi ngingo Anze y'imbibi z'u Rwanda muri Nigeria igisirikare cy'icyo gihugu kirwanira mu kirere cyatangaje ko cyagabye ibitero by'indege muri iki cyumweru turimo tugana ku musozo ibitero byasize binahitanye abagizi bana bibabarirwa muri 55 bari bazwi mu bikorwa byo gushimuta abantu kugira ngo babarekure bahawe amafaranga nk'ingurane ibitero by'indege bikozwe nyuma y'icyumweru kimwe gusa Perezida Muhammadu Buhari akoranyije inama yigaga ku mutekano w'igihugu avuga ko yahaye abashinzwe umutekano uburenganzira bwose bwo guhangana n'abakora ibikorwa by'iterabwoba muri Somalia kuri uyu wa kane abantu batatu bishwe abandi barenga 10 barakomereka nyuma yaho igipolisi kirasiye abaturage bari mu myigaragambyo ya magana leta mu mijyi yomoye kuri Somalia ingingo leta iherutse kwemeza yo kwakira amashyaka mashya mu gihugu niyo yatumye batavuga rumwe n'ubutegetsi bahindura imitekerereze bakavuga ko ubu ari uburyo bwo guca kubaca intege zo guhangana na leta mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu kwezi kwa 11 k'uyu mwaka wa 2022 nibwo rero hatangiye imyigaragambyo karahabutaka dusoreze muri Kenya kubara amajwi yavuye mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abayobozi b'intara no mu zindi nzego muri icyo gihugu birakomeje William Ruto ari imbere ya Raila Odinga mu majwi amaze kubarwa kugeza ubu ibikubiye muri aya majwi tukaba turi buze kubibagezaho mu makuru yacu atarikana n'abashimire cyane mwe mukomeje kubana natwe muri gahunda n'ibiganiro byacu bitandukanye by'umwihariko ariko ikiganiro zinduka ngemwe abanye kuri mikoro muri aya makuru ku buryo bw'incamake nitwa Asumani twahirwa turaza gusubira isasa bazuzuye turebera hamwe amakuru ari bagezwe muri ako kanya Radio 10 Zenshi zamanga nawe Imbona magamba boneye Yavuginye Nimenye wanga jimbaraga Sumu kambu Ndigu msore Nake zaga shaka Kazina Kame kurumenesha
n'iminota 10 hano muri studio zacu. Benshi mwakoze cyane kuba mushigikiye ibyo twasesenguye kubijyanye na justice no kutigaragaza uri umuyobozi mu baturage kugira ngo bakumenye baguture mbese unabafashe kuko nubundi nizo nshingano zawe. Mwakoze cyane kumva rwose cyangwa se mukabyumva kimwe n'abamenye justice mu binyejana bya kera bari aba Greek n'abandi bo muri Athens n'abandi bo muri Roman Empire n'abandi urumva bamwabo. Mwakoze cyane buriya bavuga ko ubushinwa nibwo bufite outstanding justice ibihe byose kuva abashinwa iyo uriye ruswa barakwica ku isi hose. Outstanding justice ku isi hose. Kwinjiza imodoka nshyashya mu mujyi mu burwa mukuru Beijing bisabirwa uburenganzira. Noneho hari igihe ngo meya wa Beijing yakoresha amanyanga umuntu ayinjizamo icyakurikiyeho ni ukumurangiza ayitarangizwa dofise so aha byanyu rero nababwiraga ko ministeri y'ubutabera ari ministeri ikomeye cyane ariyo yagombye no kujyamo hagati. Of course izindi n'inkozi zirakora nayo igakora ntabwo y'ubuhinzi yakora ngo igihugu kibone umusaruro w'ubuhinzi kuko ifumbire yaribwa hakabura abayibe babaza imyaka ibiciro byajya bishyirwaho uko bashatse ntihagire ubibabaza cyangwa se n'imbuto zaribwa hakabura ubibabaza na ministeri y'ingabo ntabwo yakora neza wasanga hasamo ingero zikarya intwaro zikarya iki hakaba uzibaza kuko buriya na RDF ubwayo ifite justice ifite inkiko za gisirikare ikora neza rero ifite na gereza yayo hariya nuza kano ku murindi wa Kanombe justice ni ikintu kibahoze yo koze ibintu bidasobanutse no mu rugo iwawe justice irahari itabaye icyana kimwe cyarenganye ikindi ugasanga bararimbaguranye cyane urumva justice ni ikintu gikomeye kibahoze gikenewe erega bano bantu bari umwuka duhumeka aba bantu yibuza byose birapfa abantu bagiye kubitekereza niyo fundamental bwo ba plateau bari abafilosofe bakomeye cyane nibyo baba baragiye ndiyo bakavuga atari kuko umuntu abafite justice mu buzima erega mu buzima busanzwe nawe urayigira wese kuvuga utireka ngende nitwaririka wenda abantu batambona that is justice reka neka gutuka umuntu kuko nibi birasa nabi that is just kuko justice na peace birajyana ni justice peace bajya bavuga ngo peace is the other side of the coin of justice. Amahoro ahari ubutabera amahoro ntakomeye yahabura aranaganza y'amahoro hanyuma ejo nibwo nari ndimo gukurikirana amatora muri Kenya hari ahantu byageze Odinga ariwe uri imbere afite 49 n'ibice 35 Ruto akurikiye afite 49 n'ibice 25 akanyuranyo ari 0.10% havuga kuki aya matora abanyakenya bananiwe gutandukanya aba bantu umwe ni umusaza afite 77 yiyamamaje inshuro ya 5 undi aracyari mutoya yego ni igikwerere cy'imyaka 55 ariko biragora kumva ukuntu sosiyete ubundi isanzwe ibi inyuranye irimo abato irimo abakuru irimo abize abatarize noneho amatora yaba ugasanga birananiranye baregeranye biteye ubwoba ubu icyakora Ruto niwe uri imbere ariko baregeranye kandi biragoye ko haboneka utsinda ku ikubitiro rya mbere hazaba byanze bikunze second round igice cya kabiri nicyo kizakiranura bano bantu icyiciro cya kabiri cy'amatora nicyo kizakiranura aba bantu reka nifashishe ikinyamakuru nation.africa nubwo ubundi cyo bigaragara ko cyagiye kigenda inyuma kibarura gitinda ariko kuri the citizen ubu ntabwo ndi kubona imibare ku buryo bwa kukanya kuri televiziyo yabo ntabwo bari kubishyira hariya kuri scrolls cyangwa se hariya handikwa amagambo agana hasi William Ruto ubu ni 49 n'ibice 91% ku ijana hanyuma Raila Odinga ni 49 n'ibice 41% ku ijana ubu noneho harimo ikinyuranyo cya 0.5% ku ijana ubwo ni ukuvuga 50 ku igihumbi so amajwi amaze kubarurwa ni menshi cyane kuko ikigaragara ni nka 13,000,000 gutyo
iyo hataza kuvamo bano bantu baruza kunya ubundi niko tubita mu gukina ikarita ari gi usanga ari giye kwirira inka zawe neza cyane amanota nka 40 umuntu akabona zanye buturo akuza muri turufu amanota bakabara cyane niruva kwikorera ari tarubuza kunya iyo taba mu jeje wa jakoya aka ganja aka mabyayimpi se aka mu marabwe inzoka ya taza n'uyu David wa Yihiga icyiciro cyari kuba kimwe urutorwa gatorwa ariko kubera bari bahari dora bangaba reba George wa Jayihiga amajwi yabonye mu gihugu cyose cya Kenya kugeza amajingo aya nibiraho n'ibihumbi 60 umwe ari batatu ukagera ku gihumbi ukakomeza ibihumbi 2 ukagera ku bihumbi 30 ntabigeze hari count nabonye imwe muzikomeye abandi mu gihe babaga bari mu bihumbi 40 abonye akajweka Kenya abatora wenda bazaba ari nka 14,000,000 n'ibihumbi 300 imibare ngiye nakoze nkurikije uko uriya mugabo uyobora komisiyo y'amatora yabivuze ubwitabire 65% kandi bari biyandikiye gutora n'ibintu 22 y'ukoze imibare usanga rero azaba ari 14,000,000 n'ibice 3 so hanyuma rero ukareba kuri 15,000,000 ugatorwa n'abantu batageze ku 60,000 David Wayihiga we n'ibihumbi 31 byamutoye mu gihugu cyose umwe babiri batatu ukagera ku gihumbi kabibiri ugakomeza ukagera kuri 30 byonyine so aba bantu rero iyo batabamo icyiciro cyari kuba kimwe utsinda agatsinda tukamubona kuko gutsinda bisaba kugira amajwi 50 n'igice n'ijwi rimwe amajwi 50% kongeraho ijwi rimwe apana ijwi rimwe ku ijana ni ukuvuga ngo kurenza icya kabiri noneho kubera abo bantu bahari batwara biriya bice biri gutuma William Ruto atuzuza 50% cyangwa se ngo Odinga ayuzuze bikazatuma haba second round gusa abadukurikiye mwitonde turebe neza tuzisengure William Ruto afite amajwi 49 n'ibice 91 tugendeye ku mibare ya Daily Nation cyangwa se Nation.Africa bivuga ngo arabura ibyo igihumbi icyenda kugira ngo ahite yuzuza 50 ni amajwi makeya cyane abura ariko uko bagenda babara amajwi asigaye atarenze 1,000,000 uko ndi kubibona hari ukuntu byongera bikibirindura byamara kwibirindura ugasanga Raila Odinga arongeye agiye imbere ubupfumu nakoze n'ubwo bushobora kuzamfana ni uko hazaba icyiciro cya kabiri cy'amatora niko mbibona so nibyo ngibyo rero umenye ko gutsinda bisaba yego kugiza amajwi 50% hakiyongeraho ijwi rimwe ariko nanone ukaba watowe nibura na wagibona amajwi muri buri kanti amajwi angana na 25% ukayabona ahantu harenga muri kantizi 24 iyo uyabonye gusa kuri 24 cyangwa munsi icyo gihe amatora asubirwamo hakazuba icyiciro cya kabiri icyiciro cya kabiri n'ikiba rero kizahuza buriya Ruto na Raila Odinga aba basaza uyu munyarumogi n'uyu mugabo wundi wagano bavuyemo ikibuga gisigaramo babiri nivuga tuzamenya koko umugabo nyamugabo so iyi ni Radoris Channel ni zinduka abandi ba bari mu nsinzo bari kubyina na abagavanazi aba abonye harabo barimo kunywa n'amata mu bicura eh ba kabisa bari kubyina insinzi nkari ya busi ya county ODM nabonye ifite imyanya myinshi cyane nk'uyu wa busi ya no munya ODM Boma Bay County, Mingori County, Nandi County, wo batsi nze rwose baba bazaki sumo. Abana bagavanazi, abadepite, Nyongo, wo nibo wahaga amahirwe cyane kurusha n'abandi dore ko bari baranabimusabye atanabishaka ariko avuga ati rwose ko abaturage barabinsabye ni insinzi bayimpundagazaho ubwo rwose ndi governor nabandi benshi cyane abo mu nteko ishinga amategeko cyangwa se aba MPs nabo rwose bari kubyina nuko ariko wa wundi wa warashe umufatanyabikorwa cyangwa se uwari ugiye kurebera iby'amatora uko bihagaze ku wundi muntu bahanganye aracyashakishwa no kugeza n'ubu ku buryo abashinzwe umutekano bamusabye ko yishikiriza inzego z'umutekano hakiri kare
ngo kuko nibivaho ngaho bakamushakisha bishobora ku bitazamera neza uko bikenewe cyagenda biteze hazakurikizwa amategeko stile hari je abantu bakanga ngo zahanwa ngo bi ngo byinanga rugero kugira ngo amategeko hari ukundi kuntu abigenza ngo nuramuka utishikirije inzego uzahanwa byinanga rugero we nico ba uzarenza uko amategeko yatanditse wenda wenda hari ya kukuru uyu nguyu Uyunguyu baba muhaye chance yo kwizanya. Iyo wizanye boroshya boroshya ibihano. Ariko nanoneho kuza kugufata nanone bakakujyana isengeri baziteruye. Ibyo nabyo nanagifatishije. Marwambagugu. Umuntu wo kurwego nkuru abari igisebe. Okay, tujye kwa Donald Trump. Donald Trump nabwo yanga yuko ibikubiye muri search warrant cyangwa papuro cyo gusaka bakita ngo icyarije. Arrest warrant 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 mu gifaransa ni iki so icyo gihe ntuzi cyo search warrant ni icyemezo cyo kujya gukora perquisition uri umuntu za intumwa nkuru ya leta no kuva ministre w'ubutabera muri leta z'u America yemerewe kukwemera yuko dusohora ibikubiye mu byo twari tugiye kureba kwa Donald Trump ndetse nibyo twahabonye kugeza ubu biracyari ibanga kuko iperereza rikomeje ariko urukiko ruvuze ngo mu bishyire ku karubanda byashyirwa BBC yaranditse rero ko Donald Trump ataba atanga yuko ibyo babonyiwe byashyirwa ku karubanda babihashyire hanyuma uyu umuyobozi wa Department of Justice niwe wavuze ati rwose nta kintu cy'itegeko cyapfuye mureke guhindura ibyo twakoze hariya ngo mugire umukino wa politiki aba FBI bagiye bafite uburenganzira ngewe nabahaye bagiye kureba amadosiye ubundi yagombye kuba yarabitswe mu buryo bw'ibanga muri White House umugabo Donald Trump yihaye gutwara akajyana iwe mu nzu yo muri Florida inzu yitwa Mar-a-Lago ni inzu yubatswe mu 1920 gutyo urumva ko imaze imyaka 100 inzu y'umukire kabisa so hanyuma rero kujya gusakayo rero nta kibazo babonyeyo amakarito 10 barayatwara ariko na mbere bari barabiketse yuko hari ibintu biremereye by'amabanga Donald Trump yaba yaragiyeyo yarajyanye kandi ubundi bigomba kubikwa muri White House hari listi na nabonye amatariki agenda akurikira na urabona umusesenguzi witwa Garara nako uyu musesenguzi witwa John Sadworth agenda asoba asesengura uko ikibazo kimeze hano bakaduha Trump record probe timeline byahereye mu kwa mbere rega muri 2022 ubwo babuze abashinzwe ibyo ububiko National Archive basanze hari amakarito 15 yavanywe muri White House ajyanwa Mar-a-Lago bayavanaho ku buryo basanze harimo n'inyandiko zimwe Donald Trump yagiye acagagura barazisubiranya mu kwa kabiri hari igikorwa cyakozwe cyo kujya kureba hari Mar-a-Lago kugira ngo basaba ministre w'ubutabera kutanga uburenganzira ngo bazajye gusakayo mu kwa kane ibitangazo by'umukuru byo muri leta ya leta z'u America byavuze ko FBI yatangiye iperereza ry'ibanze kubijyanye n'amadosiye y'amabanga Trump yaba yarimukanye ku itariki 3 z'ukwa gatandatu umwe mu bakozi bo hejuru muri ministre w'ubutabera ndetse n'aba FBI batatu aba agents ba FBI batatu bagiye Mar-a-Lago kureba kwa Trump ngo bahige neza ubundi bazagaruke bagira icyo bahakora ariko banatanze raporo ku itariki 18 kwa gatandatu abaperereza bo ku rwego rw'igihugu Federal Investigators bavuze yuko kwa Trump habitse ibintu by'amabanga basaba uburenganzira ku icyumba bibitsemo gifungwa imfunguzo akaba aribo bazitwara hanyuma icyo gihe ntabwo Trump yabyanze yaremeye aho hantu barahafunga ku itariki 22 z'ukwa gatandatu the Trump Organization reportedly received a DOJ summons for CCTV footage from Mar-a-Lago baramubwiye bati amashusho yafashwe na kamera z'umutekano ziwawe turayashaka niko babwiye Trump ku itariki 8 rero z'ukwa 8 nibwo aba agents ba FBI bagiye Mar-a-Lago bavanayo makarito 10 ni mu mitungo mu bintu Donald Trump yari yarabitse kugira ngo bajye kureba ibyakubiyemo hanyuma ibyo babonyemo urukiko nirwo rwemeza yuko byatangazwa ku karubanda ariko Trump yavuze ati mubitangaze nta kibazo
So ngango uko nukomeze kwa Trump tunyarutse gato tukajya muri Brazil Bolsonaro ntabwo yorohewe na gato abantu baratekereza ko ashobora no kwanga ibizava mu matora yo gushaka uzayobora icyo gihugu kubera umuriho nk'umurizo urumva wari kumuzunguza kugeza n'ubu ngubu kandi yigeze no kuyobora kiriya gihugu mu bihe byashize ariko ubu ngubu akabagarutse bakunda kumuhimba akazina ka Lula Lula rero wagati iki nicyo gihe turabona ko ashobora kudufasha iki gihugu akakigangahura kikabona demokrasi ya nyayo gusa Bolsonaro akavuga ati njyewe ntabwo nizera gutora dukoresheje ikoranabuhanga ngo habamo kata nyinshi cyane nabyo byibisha ibi rero byatumye abantu ba basinya icyo bita amasinyatire menshi cyane basaba ko rwose barinda amatora ku buryo rwose nta n'inyebebe n'imwe yazaza kugira ngo hari ahantu bagiye kwigaragambiza ni mu ishuri ryigisha iby'amategeko ngo baheruka kwigaragambiza mu 1977 ngo byongeye biraba ngo kandi icyo gihe barigaragambyaga basaba ko barambiwe ubutegetsi busa nkaho igihugu kiyobowe mu buryo bwa gisirikare akavuga ati rero twebwe turumva twashaka uyu mugabo witwa Luis Inacio da Silva bakunda kumuhimba kariya kazi na Kalula igeze kuyoboraho kino gihugu avuga ati Bolsonaro nta kintu watugejejeho turakurambiwe rero yatangiye kugutitira avuga ati aba bantu bazanyigaranzura bakanyuma amatora nka seba ati rero ashobora kwanga ibizava mu matora twigaragambye hakiri kare ko amatora yacu yarindwa kandi tukaza atora mu buryo bwiza respect the vote niyo simu bakoresheje cyangwa se slogan bakoresheje respect the vote inkongoro zirengisha na muri Afrika y'epfo zapfuye zizize kurogwa ibisiga byabindi byitwa inkongoro bikunda mirambo byapfuye ndetse na za warupyisi zapfuye hara muri Afrika y'epfo muri parike yitwa South Africa's Kruger National Park nyuma yuko ziriye imbogo ishobora kuba yari yararozwe zari imbogo yari ibirozi nuko zirakunkumuka izo ni inkongoro ijana ndetse na za warupyisi zapfuye hanyuma muri Sierra Leone habaye imyigaragambyo perezida yavuze ko ari nk'iyiterwa bahatawe muri yombi abantu ijana na mirongo itatu muri South Africa kandi hatawe muri yombi abantu bakekwaho kuba barafatanije na Zuma mu bintu birebana n'imyigaragambyo 20 batawe muri yombi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ho hari abantu 13 bapfuye abashinwa bane nabo bafashwe gwate mu mirwano yahuje inyeshyamba za Kodeko n'izo umutwe wundi witwa Zaire uwo mutwe witwa Zaire narawo babwiye abashinwa bane bafashwe kugwata abantu 14 bapfuye 13 bapfuye birababaje cyane so ntabwo twababwira amakuru yose ngo tujyarangize reka tugarukirize aha ngaha tubabwire ko Promoter Rwanda n'ibita dari Uruganda dukorera ibigega ibitembo n'amatiyo na guru ujyara dusondeka telefone ya Promoter ni 0784 6614 24 iyo ni Promoter ikigega n'iterambere fund dukeneye amafaranga akabyara andi iterambere fund ni urupfizi rw'imyamafaranga ajyanamo amafaranga ayungu kayandi inyungu ni 11% inyungu ntisora ntandu zavana saving system nkingi turarwanya ibiza turarwanya inkongi z'umuriro muri iki gihe cy'impeshyi irinde gutwika ishyamba ibyatsi cyangwa ibiyorero irinde gutuma abana kurahura muvumvu irinde gukoresha umuriro kugira ngo udateza inkongi kirazira kureka peteroli lisansi n'amazutu mu nzu cyangwa kubicururiza muri za butiki tabariza ku gihe igihe habaye inkongi kuri 1-3 cyangwa kuri 0788 31 12 24 izo ni nimero za polisi y'u Rwanda kandi wibwa gufata ubwishingizi bw'inkongi z'umuriro utazabura byose nk'ingata imenye tugiye kuganira mu buryo bw'umuziki n'abataramu bazanye ibyuma karahabutaka reka ababyesitari mwumve umuziki ijoro turi kuwa gatanu reka tubanze dufate akaruhuko mwakoze cyane byasohotse mu binyamakuru aya makuru niyo twabahaye ariko ukaba ufite n'uburenganzira bwo gukomeza ugashakisha ayandi twereka tubanze dufate akaruhuko noneho twitegure kujya mu muziki urashaka kwagura business yawe isunge Ecobank muri gahunda yayo ya Elevate Elevate yorohereza abacuruzi b'abagore cyangwa abandi bakora ubucuruzi butanga serivisi
chuti ni kumbira wine rana umbi ngiryanya unyibuke maze Sutira mugongo mugaru duetse dira majambere ora numugisha
binejeje Nativa na kwiyumva wa mere ipfura pe la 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 kana keza masomeza nativa na kwiyumva wa mere La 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 Nah.
ushutse gato musuza abantu eh umva jado hey umuryasha asante sana jado ne ukora introduction yes Oni pianist Jado Souza badukurikiye Yeah Souza badukurikiye Mazina ni Mizero Jean Dedi Ayakazi ni Mijediki Mijediki Okay Ayo niyo yakazi ko muri production niyo ni abantu banziho ukorera abantu muziki nkora production ntunganya muziki mu studio uri studio arranger ingenzi record niyo nkorera mu hano kimiro impande ya populaire okay niho dukorera batugana nkaba nkorera nubundi mu kigo bita ingenzi international music school nazanye na manager wanje Yeah. Ibindi araza kubivuga. Harya ingenzi ntabwo gifitanye isano na cyakindi cya ntabwo ari kubyibuka. So guitariste twibwire. Soliste. Kimbi kore mu mitana rwose ugira utanaza. Urakoze cyane nitwa Bagire Florent ariko abantu benshi cyane banzi mu muziki banzi nka Amigo Amigo yeah. Okay Amigo ndi umusoliste nakinye na akustika cyane bon nanjye nabaye umunyeshuri ku Ngenzi International Music School oh great yes hano dufite iminota itatu mushora gushyiramo akaririmbo kamwe amagambo agomba kuba makeya umuziki ukaba mwishi ubwo turi kumwe na Florent hamwe na Jean de Dieu band yitwa Amazing Band Rwanda Revenue Authority iracyari kumwe namwe abanyarwanda abanyarwanda kazi umukiriya wese guza ikintu cyangwa akafakturira IBM umucuruzi kandi nawe imuhe nutayimuha azakurega kuri 3305 niba ukeneye system yo gutanga IBM hamagara 3304 barayikugezaho dusore neza twubaka u Rwanda twifuza Itaya Radio TV 10 murumva meze bite Urabona teye hatagera izuba yo Kanu na na na
baruze Gizosa pensiye Siza kumutwara Tatu Mwiriwe neza muyobo Uraho neza ngoga Mwaso
atuye n'umuhungu wanje Ryan. Madame Jean Dodie n'umuhungu wanyu Ryan. Okay.
bantu ibintu biraryoshye reka twakira abantu kuri telefone babashimire murabo gushimirwa ya bakunzi bacu badukurikiye kuri Twitter kuri Space turasuhuje harimo na Dr. Frank Abineza Paul kabisa ku bitutsi batutswe na Munyakazi Sadat ubwo tuzabahuza nzabahuza mbunge niba byakunda nabwo mbizi ya na nyuma rero abakuri YouTube niyo mugabo Eve ati biravuga neza pio uzaba umwana ati byiza kabisa umwozi no so official ati mwana mutsendi rusizi okay umupampe nyawe ati ku myaka amaze numva zinduka nibwo bwa mbere numvise group iririmba Rwanda rwa Rwanda rw'abanyarwanda Rwanda nziza okay telefone nafunguye murumva meze bite murabaha monota ngaye radio di salo iracitse muze kudushyiraho akaririmbo ka wimfatanya n'irondo na rura burutoro tuhiwe ndaza kumva ruba piano mwitangira kwa kundi mwite na wayitangira hadio di salao hallo bonjour ah na humu tuba francoise si musagara yes yes eh ah baba no kondo baba shoboyera barabasha urabasaba yihe yewe ndabasaba ka karirimbo bita nanti gitegwe n'ubugwari ka nkuru nziza okay barware bari babayibasha aha turakira nundi ni haje tisigano n'izinduka giterwe inkunga na MCN bigi festival ejo ni uyu munsi ni bacikara kuri Canal Olympia kuri Rebero nejo festival za komeza abahanzi baba star bazaba hari ntimuzacikwe hagatongaho kandi barwemeza mirimo mwiyandikishe abafite business idarengeje icyiro cya miliyoni 200 mutarengeje imyaka 33 y'amavuko muri abanyarwanda ariko business nayo imaze umwaka ikora mwiyandikishe kuri www.mtn.co.aw/ly/ryb ndasubiramo aho mwiyandikishiriza www.mtn.co.aw/yellow/ryb tariki narengwa n'uyu munsi mw'abantu umwe kampani esheje tuzambere zita zijya ku ibere rya MTN bazaza mamaza bazaza igira inama y'ukuntu business yatera imbere kurushaho inkomoko izabikora neza cyane hanyuma ibigo bitatu bya mbere muri ibyo bitandatu bazabaha ikintu kita kitwa ubwatsi igishoro niyandikije meza ami se kwa sa dukomeze nta kintu nta n'umwe hado di salo Allo allo bonjour Neza gute kwati Neza cyane j'adore mwumvise ndetse na Florent Ewa ndeyi ndabikunze cyane Amazing band bararenze Ewa n'ziri yo tfanye ndiru bavu Iri bavu wabo muziki Ewa n'ndiri wabo n'utaha Yeah Aha turakunze cyane bakunze baro mise mukomeza gusubikira ibintu byiza ngibyo ngibyo hano Guma guma aha inyanya usigaye indirimbo murage mwigira ngufi ariko nanone buriya iri nan stop ntabwo nyikunda cyane ibaye ndende kuko mugoma muri tone imwe kandi umuziki ugira za game zinyuranye yeah so iri radio 10 j'adore kora kuri piano nawe Florent ukore kuri guitar solo yawe Oh
wote wapi nyawati no grupi vitu mwihari ko kuririmba indirimbo nziza kandi zitageze ziririmba nabandi barimo baririmba igisope murabagabo cyane Jean Luc yaradukunda tshatsi inshuti zirananira ya Abdul Makanyaga ntibure nyabuna kugira ngo ikunde birasaba bitero bikeya ni mureba namurata musanga muririmba indirimbo cyane zonyine kuko ikinyuranyo kigiye mufite piano na guitar nuko mutabasha guhina indirimbo yari gitari ari umuntu umwe arakubita nagahinaga imwe akayikubita umunota iyi ni radio disi kandi niziduka turi kumwe na Amazing Band Se chuquea
wese agiri yombundi chenguri bitugu na ngorukundo rushenguru mutima nashaka kudomoka nkarebi utuye nkasanga ari kurare yo bigwa rukundo we Kabisa murahinye bien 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 ini radio diskigandro nezindu ka radio disalo hello hello oui yaramutse ngo bimeze bite bimeze neza bimeze neza hello yego uraga nahe ndi irubavu mu murenga wa Rusatsa mana ne baragirizo Dominique muri kuvugana yego aba tete nabe me rwose na bacuranze ne kabuhari bakomeze badusunikirwa muziki rwose rwakwaranyuze turabemera urakoze cyane abatawa yes hano muri studio rero twabaga ko turi kumwe na boss wa ingenzi ingenzi waramutse neza mwaramutse ya amazina yawe nitwa Augustin Dahayo Augustin Dahayo tugire ku mavuno amavuko yi company yawe n'ibikorwa mukora ingenzi international music school ni ishuri ryigisha ibijyanye na muzika rikaba rifite ibikorwa bitandukanye harimo ingenzi music band hakabamo ingenzi music studio itunganya amajwi n'amashusho by'indirimbo by'indirimbo cyangwa se ibindi bihangano bitandukanye aha ingenzi international school itandukanye n'imwe ya Mihigo François Chouchou biratandukanye kuko iyi ni ingenzi international music school hanyuma iyo mihigo ni bande ingenzi international ingenzi international hey nta shuri agira se ntabwo mbizi niba rifite hey. Ariko ibyo nzi izina ni iryo ngiryo ni wigiwe oya ntabwo nigiwe hey. Yatubwiye ko ari abamwibiye nuza company ntabwo ari company as such arafite company nini ifite ibikorwa birimo n'ishuri rya muzika ryitwa gutyo bararitwara n'ubundi ni nako yabyitwaje ajya mu rukiko yeah. Hanyuma avuga ko nyine ubwo ingenzi arabyitiranya urumva ko harimo amagambo ajya guhoya amfete niho yuririye ariko urukiko rubisuzumye rusanga mu madokima yarushyikirije nta hantu harimo ingenzi international music school yes ingenzi international school oh gosh yatubwiye yuko wowe wahise ujya kwandikisha muri RDB kimwe mu bikorwa bya company urumva iyo ufite igikorwa iyo ufite igikorwa uracyandikisha kandi nta nubwo RDB yaguha izina ry'undi muntu buriya ntabwo bijya bibaho yavuze ko hari n'ibifaranga baba barajyanye ntabwo wigeze uba manager we muri company ya twarakoranye ariko ntabwo nabaye ntabwo yigeze ankoresha nk'umukozi we ku buryo nta faranga ntabwo wahuriraga n'ifaranga oya ntaho rwose ntaho urubanza rwarasomwe se iyo urubanza rwa mbere rwarasomwe ngo dutegereje urubanza yarajuriye ni wari watsinze mu rubanza okay gira icyo ubwira abadukurikiye ku bijyanye n'ibikorwa ibonereho wiyamamaze niba batuzaniye umuziki natwe turaguha nabazaniye umuziki n'ikimenyimenyi urumva ko hari ubundi hari igihe umuntu avuga bakavuga baturiye mu koko ni umuriganyi ariko aba bana baciye mu ishuri kuva kera nyine rihari barabizi ntabwo ari ibintu naje kuvuga oya ntabwo twaje kuburana kuko nanjye nta jambo rinini namuhaye oya nta kibazo so ariko dukora nyine ibyo bikorwa bitandukanye
hari ishuri rya muzika, hakaba studio itunganya indirimbo yabo mu rwego rw'amashusho cyangwa amajwi, ndetse hakaba na bande zitandukanye nk'uko mubona abangaba barimo ababitwa amazing. Amazing nabo nabawe abandi nge wabatoje mu rwego rwo kugira ngo bishakire imirimo nabo, ariko ntabwo bakiri wawe. Oya, ubu ntabwo bagihari, ariko hari ibikorwa bimwe na bimwe tugenda duhuriramo. Iri ya studio Jado aberemo studio Orange ni yawe? Ni yanjye. Bosi we. So rero yego. Ubwo niyo mpamvu tugenda duhurira muri ibyo bikorwa no kuba supportinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nabwira rero abantu ababishoboye, abakunda umuziki nyarwanda nk'uko murimo mubyumva, batugana turabafasha mu buryo bwose bushoboka. Dukorera Kimironko mu marembo ya Banque Populaire niho hari studio, ishuri riri munsi ya FPR n'ubundi munsi y'isoko rya Kimironko. So ubwo nabwira abantu ko ni karibi wacu, nta kibazo rwose haragendwa. Igihe nikigera mihigo ahari nawe ukemera nzabahuriza muri studio mu Gimaka. Nabyemera rwose, nge mba nifuza ko twanahura tukaganira. Nta kibazo nzabikora. Nasaba manager we Ndahiro Valens papi tubipanga. Rwose muzaba mukoze cyane. Urakoze cyane kabisa. Reka dukomeze n'umuziki. Ni Radio Disc ikiganiro n'izinduka kwa gatanu, tugabanya amagambo tukajya mu muziki. Murumva bimeze bite bakunzi bacu? Reka bashyira akaririmbo kagufi noneho duhite twamamaza gatoya Eco Bank Express Point. Ushaka kwishyura imisoro ntuzavuge ngo hararanije, ngo ya aba agents ba Eco Bank barahari kuri Express Point, mujyeyo kabisa mwishyure. Ikindi kandi hari ushobora kohereza amafaranga kuri Rapid Transfer, Western Union, MoneyGram, nta kindi kibazo. Muhamagare kuri 33300 Eco Bank, the Pan African Bank. Yes. Chazi shuti ziyananiye nizona jagani njia ibiteye kabiri tutaranduranya jiri shuti piti chonzia iyo jivuze sinzibone ushuti mugo ushinjiye kuchi iyo nijiye mukabariye una benshi bazaba ndamuta nyamara nataha singo rumerekeza ubugira gatatu mubitwa mbuye mukabari nasangiye na benshi aburo ntabara ziyananiye izo najyaganira ingira nibiteye kabiri tutaranduranya ubuntu bugira gatatu mubitwa mvuye mu kabari nasangiye na benshi nkaburo ntabara ubuntu bugira gatatu kabuye mukaba nasangiye na benshi nkaburo ntabara tout le monde bouge ariko abagira ubusa bouge buri kare disiwe nasengera bukira mama akanyitumu
c'est la musique. Abana bakize we, iyo kize marasa. Abana bakize we, yagira ubuntu. Abana bakize we, iyo kize marasa. Abana bakize we, yagira ubuntu. Agera muri bare disiwe, asenye bukira mama, akanyitumbu. Nous sommes tous les membres de Protogène et de Phototech. Nous sommes la vice-chante de Wakuyoboye, Wakureze, Nawenda Musoje Kabisa. Nous allons aller à la maison, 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 nous allons igushimishe kabisa munyawere buyoga nawe ryoherwa Egide guitariste acoustique turagusuhuje Egide turagusuhuje rwose ubishije waruri hano waducurangiye neza cyane aba bataramu nabo barakumvaga bararyohewe ya katwe gupfusha ubusa minota dusigaje 10 yonyine zeno kutukira ka Rodrigue katoye telefone 0084
ga kavuri megato inyuma none ho nkasoma bona butumwa witwa ndacyayisenga Jean Claude tukabisa mwatwoyoheje yo bandi rikutwinjiza muri weekend neza cyane niba ducurangira yitwa ibyisi namabanga good day official 7 ati batara muri Manuel Vision ryamyano irubavu mu gikarane ewa nabaducurangire ku gasozi ka Rusororo itaheze Dio Donati ndabemera cyane mu gacho bucece Marawi abantu ba Marawi turabashuje cyane turabapepeye umupampe nyabati shushu ni ihangane nakundi mani shafi ati nibyo rwose ni nyiragicari turaza ndagerageza ubishoboka byose nzahuze aba bagabo bombi bagimaka ku makimbirane bafitanye Alice ndizera ko wadeo ni ndirimbo nyuma de gore akunda akarimbo ka byumvuhore ako mwawe nafi niyo mwabuha umuntu utumwe yitwa nzamwita de gore akumva ne n'umutaramu SG frere Antoine Dukuzimana iterambere fane n'ikigega twana leta y'u Rwanda kugira ngo gitoze umuco wo kuzigama no gushora imari amacyushiramo n'ibihumbi bibiri bakayakira iyo ushyiramo menshi ashoboka na miliyari wayiterekamo umunyamishahara wabwira bose bakajya gukata amafaranga akajya kuri konti y'ikigega kiri konti muri BNR inyungu ni 11% kandi inyungu ntabwo isora iterambere fane muduhamagare kuri 0787 ibaro rusange ryaje inimero zirimo gushyirwa ku mazu igikorwa cyatangiye kikazasozwa kuri 14 ibaro rusange ni kuri 13 kugera kuri 30 ijoro ry'ibarura n'ijoro riva kuri 15 rishyira 14 Shatu amakuru yo muri iryo joro abaraye mu rugo abazabataraye mu rugo kandi bahaba muzayabike muzahabakara n'ibibarura nyuma y'iryo joro batangiye gufatanya n'amakuru hanyuma turi kumwe na minema hamwe na polisi bakubwira ko kizira kikazirizwa kubika gazi mu cyumba uraramo cyangwa ubamo bika icupa rya gazi ari nk'uko uhagije yategeranye n'icyatera ubushyuhe irinde gutwara nabi no gucugusa icupa rya gazi fungura utekera ni buri minota itanu mbere yo gucana gazi wikwegeranya gazi n'imbabura y'amakara siga icupa rya gazi rifunze igihe udahari n'igihe utarimo kuyikoresha genzura kenshi niba umugozi ujyana gazi kwishyiga utarangiritse kirazira kuyikoresha utarawusimbuza mu gihe nyine wangiritse mu butumwa bwa minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi minema kufatanya na polisi y'u Rwanda ibintu ni sawa cyane dusigaje iminota itatu Jado niba hari ikintu ushaka kubwira abadukurikiye kibabwire muracyaririmbira se kwa mutaramu wanjye Patrick Patrick twakora ku cyumweru buno tuba turi munsi connect pub munsi ya Minagri connect vira ok munsi ya Minagri hano Kacyiru uyu munsi turi mageragere niho turi gukorera muri trap ya bar amanya data ivumbi murarikira ivumbi ryata hanyuma se iyi festival ya MTN yateye inkunga murayizi irabera hariya kuri Canal Olympia urabona akanya ko kujyayo se uyu munsi se uyu munsi cyangwa ejo kuko ni amasaha ya mu gitondo umuntu yajya agatembererayo hano muri Canal Olympia ok sawa akarimbo ka nyuma muraduha na kahe kari bumare iminota ibiri RRA turashimiye turashimira cyane RRA MTN Rwanda Eco Bank Porota Rwanda Limited RNIT NISR ndetse na Minema mwakoze kubana natwe mu kiganiro Ibyisi namabanga
murakoze cyane hanyuma nabwo uyu munsi twababwiye ku kibazo cyavutse umunyakazi Sadat urahoze ayora Rayon yafashe ifoto bavuga yuko ari Photoshop kuko aba mu nteko ishinga amategeko niba bivuga ko Habineza Frank atari hari icara ifoto Habineza asinziriye hanyuma Sadat yandikaho ko umudepite arimo gucisha imyuka hasi niyo hejuru ubwo ni imisuzi ati vana imisuzi mu nteko Frank yarakaye hari ikiganiro butangaye nimugoroba kuri radio ntari buvuge ari bubisobanureho sinzi rero ikizakurikiraho intumwa ya Rwanda yatutswe kandi itukwa mu ruhame hakoreshejwe n'ifoto bavuga ko ari Photoshop ku cyumweru mu kiganiro habona tuzabisesengura ikiganiro habona gitangira saa sita n'igice kikagira saa munani tuzavuga n'uruzinduko rwa Blinken ndetse no kuba inyungu BNR yaka ku mabanki bayagurije bayizamuye n'ibindi byinshi n'amatora muri Kenya tuzabigana ndagushimiye cyane Jado na Florent mwakoze cyane yego so sine ni ikiganiro cy'imikino ni muzi gucikora abonye bafite boss wa Rayon Sport retired kuri weekend kuri Radio Diz ni umwanya wa story kumwe agasumba shyamba kabona bakamirimo kurya iminyonza maze karayiseka cyane kate kati kuwa gatandatu guhera saa tatu za mu gitondo ni story soma some kuri Radio Dis muri weekend ni story gusa gusa soma some mwigezweho na Rwanda Book Mobile ku bufatanye na A&M Bank Rwanda Book Mobile igisore sa